rugo nago baba babyiyumvisha ukuntu ngo banyirukaniye ngo kwanga kurya kuva ku itariki 21 z'ukwezi kwa kabiri ikigo cya Saint Trinity Nyanza TSS gishinja abanyeshuri biga mu mwaka wa gatandatu gutegura imyigaragambyo bakanga gusangira na bagenzi babo biga mu mwaka wa gatatu kikirukana burundu 8 muri bo ku itariki 26 ibyumweru ubiri kuba hafi 2 abo banyeshuri bavuga ko batazi iyo berekeza bakavuga ko icyo bazira abanze kwemeza ko bigaragambije nga babisinyiye bakabyemeza ngo bakanabisabira imbabazi ntabwo cyabirukanye buri umwe muri bo aratanga impamvu yatumye iyanga gusinyira ko yigaragambije twabahisha amasura rero byakubitaniye nuko nari mvuye muri kantine kandi ntago byari bisanzwe ari itegeko kujya kurya wajyaga bibishaka utajye wenyine ukagomba ngo nta n'umuntu wabigenzuraga ambwira ngo ngandika ibaruwa ngo usabe imbabazi ngo yamakosa wakoze barambwira ngo hagati y'uyu murongo ngo n'uyu ngo ngiramo ngo ko wigumuye ngo kanagumura abandi kukanategura imyigaragambyo barambwira ngo bishyiremo ngo turakubera nanga kubishyiramo bahita bambwira ngo usige ibaruwa yawe ngo usoge gitondo naje kwisanga ku rutonde rw'abantu batagiye muri repe ngo bigaragambije batwandikisha impapuro ngo twandike turavuga ntabwo twandike impapuro kandi twaragiye kuri rya turi kurengana umunyeshuri uvuga ko ari mu bajyanama b'umuyobozi w'ikigo akaba n'umuyobozi w'abanyeshuri ucyuye igihe uzwi nka duwaye ari mubo ikigo cyirukanye avuga ko bari basanzwe bajya gufata amafunguro mu byiciro 2 bitandukanye ikigo ngo cyanzura ko bayafatira hamwe avuga ko bamwe muri bo basohotse bakamusobanurira ikibazo bavuga ko hashyubishye cyane kandi bari kubyigana ngaje kubakora ubuvugizi ngo baze kufata amafunguro nyuma gusa ngani materi ahageze ngavuga ko ibyo bari gusaba ngo bisobanuye ko bari kwigaragambya nimbo zikuntu yo hari yo bubatse icyo z'inkoko gashyiramo inkoko zinga cyangwa ugafata nk'icyumba kimwe bashyiramo inkoko ukuntu bizazi bibyigana niko natwe twari tumeze kuvuga ngo twanze kujya kurya ngo gusangira n'abantu mu gatatu byose ibyo bintu birashoboka ababyeyi baba banyeshuri bavuga ko basabye imbabazi ariko ikigo ngo cyanga kuziba ntarerwi umuyobozi w'iki kigo mu butumwa yandikiye TV na Radio 1 kuri WhatsApp nyuma yo kumushaka imbona nkubone bikamubura nawe yahamije ko aba banyeshuri bimwe imbabazi yagize ati abantu 8 twirukanye bazakomereza amasomo yaba handi kubera amakosa akomeye bakoze yo kwigaragambya no kubishishikariza abandi ku ruhande rw'akarere ka Nyanza Mia Ntazinda Erasmus yabwiye TV na Radio 1 nuko iki kigo cya Saint Trinity Nyanza TSS cyakamenyesheje ko cyirukanye burundu abanyeshuri 8 gusa ngakarere kagiye gusuzuma niba umwanzuro cyafashe ari wo wari ukwiye tugaje guhura na n'ubuyobozi bw'ikigo kuri kugira ngo urebere hamwe ibyo umwanzuro wafatiwe niba ari wo koko wari ukwiye niba ari wo wanyuma mu banyeshuri 8 ikigo cya Saint Trinity Nyanza TSS cyirukanye burundu harimo abari batarahura n'ikibazo cyo kwirukanwa cyangwa gukorerwa icyo bita guhabwa weekend kuva bahagera mu mwaka wa 4 kugeza ubu ngo bageze mu mwaka wa 6 gusa harimo nabandi bari barigeze birukanwa inshuro zitandukanye Daniel Dushimumuremyi TV1 mu karere ka Nyanza.